C'era, babwira ka nahoze ninde wari ufite imbunda hano cyangwa uyifite hano uyifite hafi yayizane AK-47 mwereke nta iri hafi aha ifitwa n'undi muntu kandi se mwazisigiye iki ko nagira ngo ni niko muragira ngo za nyangabirama amazi dusangiye aha nta muzakoresha bwa buryo bundi nagira ngo mbereke arabizi kuri AK-47 ngira ngo n'ahandi birahari iyo uyikoresha hari akantu utararigira ku foresight k'inyuma ka yero kariho gasa na paint urakareba burya nijoro kara glowing mu darkness ka mu mwijima gafite ukuntu ka ariko nta yaburite wizane mbereke ariko icyo nshaka kubabwira kubera kwishakira inzira mureba ko nambara glasses ntabwo narebaga neza so mu mwijima kariya nabwiraga umuntu imbere yanjye akagahagarika nkakagenderaho nkagenda ndeba tukagera iyo tujya iyo hari ubushake hari no ikintu cyose kirakora iyo hatari kimwe ukoresha ikindi sibyo iyo hatari ukoresha kimwe ukoresha ikindi ubwo imbunda yo kurasa n'iki yageragaho ikaba nka kampasi ukayigenderaho ariko icyo nashaka kuvuga ni mwebwe cyangwa ubu uko igihugu cyacu kimeze ubu dufite byinshi noneho twakoresha kugira ngo tugere ku ntego yacu dufite uburyo dufite amikoro dufite ubushake dufite n'amateka twavanyemo isomo sibyo ntabwo amasomo y'ibyatubayeho bitari byiza yapfa ubusa tuyubakiraho turayakoresha tukagira ubushobozi ubushobozi dufite ubu ntabwo ubu ni inzira murimo yo kubumenya kandi yo kubwongera ariko turabufite kweli ubushobozi burahari nta mwanzi wadukandiraho ntabwo bishoboka hari abandi mu rugero rwanyu nyine muri ayo mateka ngira ngo barayababwiye banganaga namwe bishakiye inzira ntibafunguye nta karite yo kugenderaho nta map nta kampasi nta muhanda nta n'amanywa twabonaga byari ijoro byahoraga ari umwijima byahoraga ari ijoro bakavuga ngo wishakire inzira urabyumva ariko ibyo rero niba byarashobotse ibi birashoboka no kurushaho noneho sibyo bite muraho mwiriwe neza amakuru
akazi byagenze neza ubwo muzagaruka ariko ntibirarangira ni niyo bigitangira sivyo ibi muvuyemo byari umusogongero gusa ntabwo ari banyacyubahiro muri hano babyeyi naba mwakwicara ariko nta kibazo hari ababyeyi banyu bari hano n'abavandimwe baje kureba ibyo mumazemo iminsi nabanza gushimira ingabo z'igihugu cyacu n'ubuyobozi bwazo babakiriye bakabaha amahugurwa ndetse hakaboneka n'umwanya w'abandi bayobozi b'igihugu cyacu kuza kuganira namwe ibyo nibyo byari intangiriro kuko ngira ngo icyatumye namwe muza hano mbashimira kuba mwagize ubushake mukaza nk'uko Minister wa Defense yabivuze ndetse abandi mugasiga amago imirimo n'ibindi mwakoraga ariko mufatanya noneho n'abandi bari bavuye mu mashuri bari mu biruhuko ni kitwibutsa ngo twese abato abakuru abahungu abakobwa dufite inshingano ijyanye no kubaka igihugu cyacu sibyo hari uburyo bwinshi rero bwo kubaka igihugu cyacu uburyo ni bwinshi nibyo mwakoraga ahandi n'imirimo mwariho n'amashuri mwarimo n'ibindi nabyo birubaka byubaka abantu ku giti cyabo ariko noneho bigira n'umusanzu bitanga mu kubaka igihugu icyo ni kimwe ariko noneho hari ubundi buryo ibyo byose bigiye hamwe abantu bagafatanya buri wese akazana ingufu ze ubushobozi bwe ubumenyi bwe iyo tubishyize hamwe twubaka igihugu ntabwo biba bikiri ukubaka umuntu kwiyubaka gusa cyangwa kubaka urugo n'umuryango bivamo kubaka igihugu bishingira ku mutekano ni umusingi wo kubaka igihugu murabizi ko ntushobora kubaka inzu inyubako cyangwa nk'iyi idafite aho ihagaze icyo ihagazeho umusingi w'amajyambere y'igihugu umusingi wo kubaka igihugu ukakigira cyiza uko ushaka uko kibereye ba nyiracyo byubakirwa ku musingi byubakirwa ku mutekano umutekano ari wo musingi ibyo rero iba ari umusingi ukomeye iyo ejobundi nabwiraga abantu iyo utuye mu karere cyangwa mu isi dutuyemo harimo imiyaga myinshi n'ibindi bintu bishobora gutera ibiza
ukomeza umusingi sibyo ukomeza umusingi kugira ngo niwubakaho inzu nihaza umuyaga nihaza serwakira nihaza tornadoes haraba mu bihugu hano wenda ibihugu bibamo tornadoes murazizi mu Kinyarwanda ni isata iraza igahitana ibintu byose iyo bidafashe neza iyo bidafite umusingi ukomeye bidashinzeho ku buryo bukomeye birabihitana n'igihugu nuko rero igihugu iyo ki banyiracyo batacyubakiye ku musingi ukomeye ibiza byose bi iyo bije nyine bihitana icyo gihugu twebwe ariko ntabwo ari inkuru mbarirano murabizi nyirango mu byo mwaganiriye n'abayobozi baje kubasura bagomba kuba baraye banyuriyemo amateka aho tuvuye ibyo biza bihitana abantu kubera ko icyo gihe mbere twari tutarubatse umusingi ukomeye twe byatubayeho turabizi ntabwo ari inkuru mbarirano ntabwo ari ibyo abantu batubwira ntabwo ari ibyo dusoma mu bitabo twe byatubayeho ntabwo bizasubira rero ntibikuriye gusubira mukwiye kuba muri mu bamwe bavuga ko bitazasubira n'abato muri mwe ibyabaye mutaranavuka cyangwa muri bato cyane muri hano aho mumariye gukura aho mugeze aha mufite abavandimwe mufite bafite imiryango barabibabwira bakababwira ngo ntabwo tugifite kanaka cyangwa kanaka hari ababyeyi batakiriho hari abana batakiriho hari abavandimwe batakiriho byabaye kubera ko habaye iyo politiki mbi habayeho abanyarwanda kuzira ko igihugu kitari gifite umusingi ukomeye gihagazeho ubu rero muri hano mwebwe ibyo mwitangiye ibyo mumazemo iminsi y'amajoro baburiye igitondo kubabyutsa butaracya neza ngo mujye ku kazi ko kwitoza no kubaka no gushakisha uwo musingi ukuntu mwagiramo uruhare namwe ukuntu mwatanga umusanzu wanyu kandi n'ibyo mwaje gukora namwe niko mwahisemo nagira ngo mbashimire ko mwaje ubwo mubaye n'urugero rw'abandi bataraza ndetse n'abandi bahaje ko nabo bazagaruka bakongera ku yandi mahugurwa babonye bakabona urundi rwego umubare uracyari muto rero turashaka ko bigera hafi kuri buri wese hano batubwiye 500 hari abandi bagiye baza mu bindi byiciro bose hamwe abo bimaze kugeraho bararenga mu 2000 2000 kuri twe no ku kibazo uko giteye n'ukuntu dushaka kubaka igihugu cyacu muri uwo musingi uduha umutekano umubare uracyari muto sibyo muva mwumva ko umubare ukiri muto iyo umubare uri muto uzi icyo bivuze
kuvuga ngo uburemere bw'ibyo twikoreye cyangwa tugiye gukora ari bwinshi kuko uburemere bwinshi iyo bugabanywe n'abantu bake buri umwe agira uruhare rwe ariko rukagoma ruremereye kubera ko abantu bari bake sibyo abantu ari benshi buri wese akagenda afata umwanya we n'uruhare rwe bwa buremere bwinshi iyo bugabanyije abantu benshi buri umwe atwara uburemere buto sibyo turashaka rero kongera umubare w'abakorera hamwe w'abubaka igihugu cyacu w'abarinda umutekano kugira ngo buri wese mu ruhare rwe tugabanye ikimuvuna kubera ko twabaye benshi mu kugabana wa muzigo twikoreye niko bimeze kandi mwe mufite amahirwe amahirwe iyo yongereye ku bushake nk'ubwo mufite ubwo n'ukuvuga ko byatugeza kure amahirwe mvuga n'ayahe ngira ngo hari bimwe byagiye bikomozwaho bavuga mu mateka yacu intambara zabaye abazigize mu ruhare n'imyaka byatwaye n'iki byo twabyumvise cyo bivuze ko mufite amahirwe nuko banateguwe neza cyangwa se hari umwanya wo gutegurwa rya joro mugenda bavuze ngo kwishakira inzira ufite campus kwishakira inzira wariye wafunguye kwishakira inzira ufite map biroro si byose ufite map wafunguye ufite campus ntushobora gutakara keretse wabishatse cyangwa uri indangare hari abandi mu rugero rwanyu nyine muri ayo mateka nyirango barayababwiye banganaga namwe bishakiye inzira ntibafunguye nta karite yo kugenderaho nta map nta campus nta muhanda nta n'amanywa twabonaga byari ijoro byahoraga ari umwijima byahoraga ari ijoro bakavuga ngo wishakire inzira urabyumva ariko ibyo rero niba byarashobotse ibi birashoboka no kurushaho noneho sibyo ubu rwose hagize ikitunanira igihugu cyacu hagize ikikinanira nitwe twakwibaraho amakosa ntabwo tujya gushaka ahandi nitwe twakwibaraho uburangare ubunebwe cyangwa se izindi mbaraga nkeya twaba twagize nitwe twaba twaziteye ntabwo ari uko habuze amikoro cyangwa habuze uburyo wakubakira ku bushake rero washyiraho ku bushake noneho bikagera kure cyane sibyo kera mbabwira ka
na hozende ninde warufite imbunda hano cyangwa yifite hano uyifite hafi yizane AK-47 mwereke nta iri hafi ha yifitwa n'undi muntu kandi se mwazi sigiye yiki ko nagira ngo ni niko muragira ngo zanyanga biramaze dusange aha nta muzakoresha bwa buryo bundi nagira ngo mbereke arabize kuri AK-47 ngira ngo nahandi birahari ikoresha ari akantu tararigira ku site inyuma ka yero kariho ka gasana paint urakareba burya ninjoro kala glowing mu darkness ka mu mwijima gafite ukuntu ka ariko nta yaburite wizane mbereke ariko cyo nshaka kubabwira kubera kwishakira inzira wewe wako nambara glasses ntabwo narebaga neza so mu mwijima kariya nabwiraga umuntu imbere yanjye akagahagarika nkakagenderaho nkagenda ndeba tukagera iyo tujya iyo hari ubushake hari no ikintu cyose kirakora iyo hatari kimwe ukoresha ikindi sibyo iyo hatari ukoresha kimwe ukoresha ikindi ubwo imbunda yo kurasa n'iki yageragaho ikaba nka campus ukayigenderaho ariko icyo nashaka kuvuga ni mwebwe cyangwa ubu uko igihugu cyacu kimeze ubu dufite byinshi noneho twakoresha kugira ngo tugere ku ntego yacu dufite uburyo dufite amikoro dufite ubushake dufite n'amateka twavanyemo isomo sibyo ntabwo amasomo y'ibyatubayeho bitari byiza yapfa ubusa tuyubakiraho turayakoresha tukagira ubushobozi dufite ubu ntabwo ubu ni inzara murimo yo kubumenya kandi yo kubwongera ariko turabufite kweri ubushobozi burahari nta mwanzi wadukandiraho ntabwo bishoboka watuzanaho ibibazo yatugiriraho ibyago rwose ureba biriya mujya mwumva kuvuga intambara yo kuvuga yo ntabwo tuzi kuyirwana abariya abandi bazi kuvuga nibari aho bibageza ubwo tuzaba tureba ariko igihugu cyacu turashaka kuyubaka turubaka igihugu cyacu ntawe dusagarira ntawe tuzanaho amatiku ntawe dutera ibibazo mu kubaka umutekano wacu tukubakiraho amajyambere sibyo tugakomeza tukabana n'ibihugu bindi mu karere tugakorana tugahahirana ariko by'umwihariko tukabana n'abo tubana dukomeye sibyo buri munyarwanda
buri munyarwanda wese ushoboye akaba afite umusanzwe atanga ujyana n'ubumwe bw'igihugu cyacu ujyana no kuyobaka kwacu ujyana n'umutekano wacu kandi nibyo bimaze kutugezaho tugeze ubu ngubu n'abanyarwanda gukorera hamwe sibyo namwe rero muri bato ariko muri bakuru batanga umusanzu ku mutekano w'igihugu sibyo muzawutange mukomeze mutange uwo mutekano kuri mu bwanyu no ku gihugu mwiyubaka ku buryo bw'umwihariko abari mu mashuri mwige mwige neza bibubake bibubakira imiryango ariko noneho bivemo n'umusanzu w'igihugu cyacu cy'u Rwanda sibyo niko bikwiye hanyuma ubwo benshi cyangwa abazabishobora abazabishaka mukajya mu ngabo z'igihugu mu gipolisi mu zindi nzego z'umutekano ntabwo binyuranya n'ibindi byose mwikorera cyangwa mwiyubatsemo mu buryo bw'ubumenyi sibyo nagira ngo rero nongere mbashimire nshimire n'imiryango yanyu n'ababyeyi banyu n'abavandimwe bari hano na bayobozi b'igihugu cyacu bari hano abayobozi b'ingabo babafashije kubarera neza muri iki gihe mumaze hano hanyuma tuzongere tubone undi mwanya mu biruhuko biza muri iki gihe buri mwaka bizajya biba ndetse bishobotse tugende tuzamura umubare w'ababigira mu ruhande abadashaka ko muzajya mugaruka gusa bitegereje igihe ubwo muzazire kimwe mukomeze mu ngabo n'ibindi sibyo turabategereje rero murakoze cyane mugire amahoro y'Imana.